Wicecekeye muyampe rero. Ntabwo inzu yawe twayishyuye, madamu, inzu yawe Ariko twarayishyuye. twarayishyuye. Inzu yawe. Inzu yawe twarayishyuye. Ayaguze biriya. Biriya nyine, tegeza. Nayo narayakobokeye. Tegereza, ntabwo turabibona. Byumvikana ko nayo nagize ute, nagize ute? Ngakora ibyo ushaka, ngaho bisoro. Narayakobokeye, nanabijyana ariko. Ese kamari, ese Ese ubwo niba umuntu Wenda. utumisha amezi 10 akaba atarimo gushaka kumvikana ngo abe yihanganye n'andi tuyashake, akaba ureba, reka reka. Wenda Ariko kamari, ubundi reka kuri wowe mbabwire. nawe. Ntabwo ngiye sinkunda abantu Abagore mwese batumvikana. musheri nyine nawe ca bugufi, urumva niba umugore Ese urarimo kutubwira ngo avuka- twari tugegwa nimba ku mafaranga ejo twamuhaye twarasiganye amafaranga 2000, none se wagira ngo tuyaguhe twe tuburare, umwana arara atariye, ejo azabwirirwe bigende gute? Njye simbabwiye ngo muburare. Okay, none reka tworoshye ibintu. Nese kurimo gufata Mwumve. amafaranga? Reka tworoshye ibintu. Ni ibintu bibiri ngiye kubahitishamo, sibyo? Murahitamo kimwe, muhitemo munyishyure amafaranga muze mu rugo, njye kubaha umuceri n'akawunga murarire, ibyo kugenda bifite. Ariko ye. Aka ni Uri kumva? agasuzuguro k'Imana, ko ni agasuzuguro. Ubwo se Njyewe- reka ngubaze. Mwanze ibintu by'ubuntu ndi kubahereza. Mfite stock, mfite amavuta, buri kimwe. Wamaze. None murabyanze. Urumva agasuzuguro, reka nkubwize uko. Cyangwa ikuzanye hano. Sindi kubafasha se. Niba uri nyir'inzu, ntabwo ufite kudusuzugura Uzi ko ba nyir'ibyondo bibonye, mwumva ko abapanga rero ari ukuza mukadu Nyumvira we. fata uko mwiboneye. Kamari, Mukadutwa. burya ni urwego dufataho. Nta soni. Uburyo bwo gusaba Ngo ibiryo twebwe n'umuceri. ngo tuze ngo dufungure nk'aho turi ibimuga, nk'aho turi Sheri, ibiki, twari dufite amafaranga. ndavuze ngo, Tegereza, umva. amafaranga ye ntaraboneka, tuyashake twitonze. Kazane telefone. Rwose telefone ni iki? Umuntu yakwihangana agateka n'imitwe akabona amafaranga. Reka, reka. Telefone y'iki se wo? Reka mbabwire rero, tworoshye ibintu. Izi ntebe ngiye kuzana umuntu asohora ibintu byanjye birimo hano byose abitwara, noneho Sura agiye kuzana mube mu telefone nzu y'iki? mushoboye kwishyura. Byoroshye, urabizi njye sinkunda ibintu by'intambara, sinkunda ibintu by'ibibazo. Ahubwo uri mukantambara wowe, ntabwo uri ibintu by'intambara twebwe Ubu ndi tumaze mukantambara. Ariko agasuzuguro, urumva Naraboroheye kuri uru rwego. agasuzuguro. Reka se kugira ngo umuntu atubwire ngo Akawunga ugiye we. kutudahira ngo kawunga. Twebwe. Umuntu se si Iyo umuntu ukubafasha. ari kucyumva uri kugenda ibintu by'umuntu. Nzana inyama nguhe inyama urye, muzanire inyama mu nzu, twebwe tuba dufite inyama ndetse nanagutekera n'umureti. Naho zizana. Mukanu, aka ni agasuzuguro n'ukuri kw'Imana. Si ngombwa kurata njye, ntabwo naba nawe ngo ngucurire umuceri koko n'akawunga. None se hari ikibazo Oya, muje ntacyo. nkabahereza ibiro 10 Ariko umva by'akawunga, nkabaha ibiro agasuzu 10 ngo twebwe ngo by'umuceri? dufate amafaranga Ibyo ngo twari hari tugiye ngo ikibazo kinini. guhahisha. Mukarandire, reka nkubwire rero kugeza Ubwo ni iki se kubera twe tugiye guhaha akawunga cyangwa umuceri, rero twe tugiye guhaha ibirayi? Yenda nari numvise muvuga ngo yenda ngo umwana ngo yaburara, ngo muramutse mumuhaye No, amafaranga oh, ngira okay. ngo wenda nta kindi Ngambwe kibazo. usukura umwana w'umwaka umwe n'igice, wajya kumuha akawunga ngo abe ariyo ajya kurya? Ariko mfite n'ibirayi. Ah. Ntabwo tugeze ku rwego rwo kurya kwa nyir'ibyondo. Reka. Reka, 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 ntabwo Ese nabyemera. Kandi tubishyura amafaranga 200,000 by'inzu, ubu kwihanganira 15,000 by'intebe, by'ibikoresho bya biri mu nzu, ntabwo wabyihanganira igihe gitoya? Reka mbabwire. Iminsi ingahe turatwiga? Reka mbabwire, bitewe n'uko n'ariya mafaranga nizera ko mwayatanze, bitewe n'uko Ibyo nabyizeye, birakureba. ngiye kuzana umuntu izi ntebe azisohore Ah, na mukazajya televiziyo. mukomeza gukangisha Reka nkubwire. Ahubwo wowe bifata ubisore, niba ari ahubwo wowe byikora ubisore kugira ngo duhe. Ndabyikorera se? Amafaranga mfite akora iki? Sinabyikorera. Umva, garuka hano, umva nkubwire, ndabyikorera, amafaranga mfite akora iki? Ugiye gufata ngo ibikoresho ubisore? Ndabisohora. Kamari. Ikintu cyose muzi kitari icyanyu hano ndagisohora, guhera ku ifoke. Murabizi ko ninjiye muri iyi nzu muzanye imyenda n'amafoke murisha n'amasahani murisha, yose ni ayanjye. Hari inzu nshyashya Ariko yuzuye. ngo iki? Ngo n'amafoke n'amasahani, ngo byose byose, ugena ko mu myaka ingahe tumaze muri iyi nzu nta kiko turi? Hanyuma ibyanjye mwinjiye mwasanzemo hano biri hehe? Mwarabimenye? Se uwo mwaka waba ugifite ifoke n'ikiyiko wowe? None, mwarabishyize. Ni ukuvuga ngo ufite Inzu yanjye uko ukire. mwayisanze niko mugomba kuyiba. Noneho sindi kubasaba inzu, ndi Mana, kubasaba wabaye ibikoresho. inzu, Mana izama inzu yanjye, izama inzu ura mukarandiro. Ariko Ugeze sizaba aka kanya inzu, ubundi ubu murabeshya. ugeze no ku rwego rwo kwishyuza. Murabeshya, nicyo Bareka kibazo maze cyanyu. mubwize ukuri. Nicyo Sibyo? kibazo cyanyu, Ukomeza murabeshya. gutongana n'uyu mugore. Ngo umuki? Ngewe. Uvuze ngo umuki? Ese uri umugabo, ese uri umugore? Ngo umu? Umugore. Ese uri umugabo, ese uri umugore? Umva rero mbanze mubwire, sibyo? Njyewe ni Twebwe uretse umubyeyi. gatoya, umubyeyi. Yego. Umubyeyi n'umugore se bitandukaniye hehe? Okay, ntacyo. Uri umubyeyi, warabyaye, ndabizi. Yego. Uri n'umugabo, ufite umugabo, nakuri n'umugore, ufite umugabo. Ese nyine urumva ikosa nkoza riri? Ahubwo banza wumve. Twebwe ni amafaranga ya biriya bikoresho dufite. Nayo. Noneho rero niba ntayo mufite, mu mahoro meza. Umva, niba umugabo wawe ugakwimye wenda amafaranga, mbonye unavuye ahangaha urakaye, ukaba uvuze ati reka abe twebwe uza gutura umujinya. Twebwe ejo twabonaga ikibazo cyabaje cyane ari icy'inzu. Urumva? Harayishyuye. Niyo yari turavuga ati reka tubanze. Ubu se byari bitunaniye kuba twafata. 100,000 tukaba tumwishyura amezi make, andi tukayishyura intebe. Ariko twaravuze ati ay'intebe nayo, kuko hari ahantu turi guteganya amafaranga mu minsi mike nayo akaba Ibyo rero arabonetse. ntabwo mbyitayeho. Amakuru mfite nayo yuko mufite amafaranga muri nayo. None rero ibikoresho byanjye byose mufite ahangaha narabikobokeye, mubihereza. Ngiye kuzana abantu baze babiterure, babisohore, babishyire muri iriya nzu yuzuye. N'ubundi nari kuzayishyiramo ibikoresho. Gahunda zose Ndebe itwara rero, babishyiremo hariya. Mwinyi gahunda zi Kumwishyura amafaranga. Ako. Muyamerega, ndabizi ko muyafite, muri kumbeshya kandi Umva, nakubwiye ko nta ibintu mafaranga byose tumwishyura. mwapanze nabyo Ntayo murahari. tumwishyura. Ibintu byose mwari muri gupanga, nayo ndi hanze y'igipangu ndi Noneho bisobanuye ngo usigaye uzo wirirwa utwumviriza. Ntabwo mwumviriza nuko naje. Tugomba kuva muri iyi nzu ya Mukarandiru. Mugende. Tugomba kuva muri iyi nzu yawe. Twe dusigaye tuganira n'umugore wanjye ukaza kumviriza gusa. Uri mukarandede bwoko. Ikitarabuze mu rutoki ni amakoma. Urumva? Abapanga ese ni abagura. Kugira ngo Mugende. tukwemeze neza, shenge, agasuzuguro. Ukeka ko wowe inzu twazibura? None kuki mwaje ahangaha se kandi mutazibura? Wese kuki watwakire nimba Njye ngiye kuku Nakubwiye uti ni amafaranga ava hano, ni amafaranga tumuha. Ziriya ntebe bazisore, turajya twicara hanze. Ntabwo nashaka, yageze ubwo akazicaramo. Ndazisohora, ndazisohora Umva, ni rwose. amafaranga ava aha ngaha. Bakareka kuzisora kuko ziriya ntebe. Njyewe intebe zanjye ndazijyana, narazikobokesha. Wajya ukazikorera. Narazikobokeye inshuti yanjye. Genda uzikorere. Ndazikorera kubera iki se nazanye abantu bakaziterura? Umugore uzikasuzugura ngo ajye kuduha ngo kawunga n'umuceri, kawunga we. Ese ko numva ibyo bintu wabitinzeho cyane? Ngwino nkubwire. Mva, ngera kubwira ibyo ntacyo umbwira. Ngwino nkubwire nyine, ngwino nkubwire. Oya, nimugende. Ibyo umbwira byose ni ibintu by'amafaranga. Mugende mubivugeho, hanyuma muze muhe umwanzuro. Ndabategereje, muze muhe umwanzuro, muze mumpereze amafaranga yanjye. Ntabwo ndi buva ntayatwaye kuko ndabizi neza ko muyafite, murayafite. Mwamere gupanga amanyama n'ibiki, ngo n'imireti n'ibiki n'ibiki. Uzi ko nta n'isoni mugira? Muze muhe cyangwa mwagize ngo sinabumvise. Nabumvise, ibyo mwavuze byose nabyumvise. Ubwo rero nimumpereze cash zanjye, narazikobokeye inshuti. Mugire vuba, ndabategereje. Warasaze wowe, ugira roho. Uzi ko nta bwenge Ko rwose ugira? utangiye kunuka. Ntabwo nawe nta bwenge ugira. Kugeza aka kanya urabizi neza yuko ari amafaranga umugabo we nawe twagize tumuha. Ntabwo uzi ko ari umutwe twatetse? Jena, ibyo si ndabiyobewe se? Umugabo yabuze uko abimusobanurira, ubwo urumva ari kumuterera utwatsi. None ibyo niba ari kumutera utwatsi, hari ubwo Wa mugore we, ubizi ko ari ibintu twakoze. Njye ngiye kwiyumva, njye umva, nta kintu gishoboka, ngiye ngomba kurya inyama, Ariko mbabarire. Ubushira mva nyine mubwire basi, umuntu yagenda kuzikopesha, ariko ari Aho amafaranga. wikopesha? Uriya ngo diaspora yaduhaye, reka tumwishyure 15,000 basi, usigarane 2000. Ya. Usigarane 2000. Nose dukore iki? Izi ntebe bazitwara, abantu bajya kwemera aho ngura umukire ufite intebe, bazajya baza bicare hehe? None uwo maje kwemera ngo ngiye kugura ngo umuceri wa 2000, nako ngo ngiye kugura inyama ibiki? Koze biriya umubwire, biriya ukara ni agati ubundi. Mbabarira, usibye nirengagije n'ibyo ngibyo. Okay, gareka nkubwire, kwiza aka kanya ugiye kwemera ugura umuceri. Uri kumva si wamwemeye ko ushaka umuceri ngo wa 2000, ariko urawugura. Numara kuwugura se, abashyitsi bazaza bicare hehe ku mukeka? Ni wowe wenyine twazanye muri iyi nzu n'imyenda, urabyibagiwe? Ubundi ruriya mugore kuko ubundi ruje gukora iki? Oya, ntiwamurenganya, ukeneye amafaranga. Niba utwamuhaye 200,000, umugabo akaba nako ngo twayamuhaye, twamutetseho imitwe tukayamuha. Ako si ceceka nawe batakumva. Ntabwo yumva yakintu, haba harimo metero nini yicarika. Ariko nyine kamubwire byemere tumuhe amafaranga, noze tubigenze gutya. Yewe, ngeze iriya ntebe rwose, wa mugore, njye ndabona rero kwiyemera Wafata bizadukoraho. ugenda umwishyure, kandi nawe umbabarire. Ariko ntukajye urakara, wa mugore we, ndi kureba inyungu zacu twembi. Kundeba nabi, wandeba neza, wandeba nabi, murayaba byose ni kimwe. Ariko se Mukarandiro, ubu ngubu nta kuntu watwihanganira? Umva, wamwishyuye ubusa bw'amafaranga. Ariko ntukavuge ngo mukarandirodi, ni randirodi. Mukarandirodi. Ariko ubundi uwo mugabo we mpamvu uvuga muramuzi? Pangaye Imana. Aho yabuze. Yampe vuba, agira vuba vuba. Mbwira nimero, nyibutsa nimero yawe. Gira vuba. Ese mutware gahoro nyine ko amafaranga yagiye kuyagura? Ndi kwihuta, mfite ibintu byinshi cyane ndimo. Mwanantindije, mwamvugishije amagambo menshi, mutumye ngira n'icyaka. Ikibazo cyanyu rero mama. Okay, so. Amahoro mashya. Ubu aka kanya ibikoresho ni ibyacu, waba ugiye. Yesu, ndacyakora icyaha. Ibikoresho nabyishyuye, inzu nayishyuye, mbahora nsohokera ahangaha. Reka. Ariko mukandi Ufite ufite n'uburenganzira bwo kuhaguma kuko ni iwanyu. Narangije kuhishyura, ubu nta burenganzira uhafite rwose, mbabarira. Yego. Ubundi inzu, iyo inzu kugerageza wayishyuye kwihangana kwacu, babarira kugerageza kwihangana kwacu pe. Imana yanjye Twakwishyuye, we. byarangiye, tubabarire rero. Reka mbabwire, cyangwa murabizi ko ntakunda ibintu by'intambara. Umva rero, ibyo bintu ukunda kwivugishwa ngo ntabwo muri ibintu by'intambara, ngumva n'ababereye umwana mwiza, ngo umunyamasengesho. Ariko ngaho ubu mukanya tuvugishije uraje ukuri. Unabwiriza. Tuvugishije ukuri, ntanabwiriza ariko. Ubu ubwo abonye amafaranga. Nase hari umuntu nakubise? Hari umuntu natutse? Hari umuntu nabwiye nabi? Ko amafaranga yawe wayabonye se, inshuti yanjye, wasohotse ukagenda? None se kuba mwampaye amafaranga bivuze ko tutakongera ngo tunavugane? None se reka mbabwire, sibyo? Tuvugishije ukuri, hari undi mu landlord mwabonye igihe mwahereye? Hari undi muntu mwigeze mubona muzima? Ubu ngubu Mwana? ndimo kwicuza n'amafaranga 200,000 twahaye uriya mugabo. Murandira. Kuko nuko ubu ngubu by'aka kanya tugiye Chérie, kuyataka atayaduha. Chérie, ntumva. Muzajye no mubwira yabasubiza. None se Hari mwabana ikibazo? mwe? Mugende, nabereye imbuto, nababereye n'umwana mwiza, ariko reba imyaka yose ubu mumaze aha hantu ahandi. Habera Mwarajyaga ubuntu se? mukamara ukwezi kumwe Ese mugahita mugenda. Aho twabaye urahazi ko umugore ni bwoko ki koko? None se reka mbabaze. Urasuzuma. Reka nyine mbabaze, mwarinze kuza aha ngaha muzanye n'imyenda gusa, mwari mufite aho mujya? Abandi bimukana imodoka zitwaye amata. Abo ni abadafite amafaranga yo kugura ibindi bikoresho. Kereka ubundi umusirimu. Twe kwishyura Umusirimu ibintu byacu. yimukana imyenda yonyine, akagenda ibikoresho abisanga mu nzu. Cyane rwose. Urumva? Iki ni ifaranga bajugunye. Ninde muri vision yose yo gukimuka Akajyana umuntu imyenda gusa. w'umukire ngo aragenda yikoreye ngo amavari nako ngo Amavarisi, ibitebe, ibitanda, ibitanda? Avunwa n'ibiki? Ama appartement aba ahari, wenda nuko twavuze tuwenda katuze hano Nuko muri aka muri muri iyi Ya, nkengero. Ese wakishyura amezi Amezi 10 10, uri kubyumva? utari Ariko umusirimu. Okay, ntacyo, reka tubyihorere. Hanyuma iyo muvuga ngo muri abasirimu, mwishyuye amezi maze 10. ngo nandi mafaranga ugiye kwishyura? Sibyo? Nanyobewe icyaha. Nta yandi ngiye kubishyuza, ni muhumure, dore ko abantu bose amafaranga yose babonye landlord batabumva ko aje kwishyuza, nawe ukwezi kuba kutarangira. Hari ikindi kintu kijya kimuzana hano muri uru rugo? Mbese naza no kubasura bakereka? Mbanze Tangira mbabaze. bisetse ubonye amafaranga. Reka mbanze mbabaze. Adaseka se sha? Ntayabona. Mwana, izo nyama ngaho ugenda uzihawe, Nagenda uziteke. zihaze. Buriya yumvishije Tantine ngo aziteke. Ubundi wumvishe Uze kuza iwanjye. Ntazo wari ufite, ntayo wari ufite yo kuzigura. Buriya umugabo yayakwimye, urangije wumva uce niba Ariko reka nkubwire. Sinzi n'icyakuzanye kumviza, wumvishe ko tugiye kwitekera inyama, ishyari kwica, uravuze ngo reka nze mbaterere Harya ngo hejuru. nawe urya inyama ngo atarishyura inzu? Njyewe Twari nagira twamaze ishyari muri twagendera ukuntu umuntu ahura n'ibyago, bagiye bavuga ngo nta muntu ngo ujya ngo arye inyama atishyuye inzu. Twishyuye inzu, tumaze kwishyura inzu, tuba tugiye kwirira inyama, ngajya undorera. None se wari wishyuye n'ibyo wicaraho n'ibyo uraramo wari Ubu ntabwo wakwihangana, niyo ntabwo uba wihanganye n'umunsi umwe. Ahubwo noneho Amafaranga yawe mufite ibibazo, twayaguhaye, mufite ngaho ibibazo. igendere. Umunsi mu bikoresho nabahaye nasanze hari icyangiritse, njye namwe bizamera nabi. Hari irindi jambo Gusa ibyo ngiye reka kuvugana tubyihorere. nawe. Ikintu nashaka kukubaza, umuntu wishyuye amafaranga 200,000 by'amezi 10, wambaye imyenda imeze gutya? Umugore arasuzugura. Ariko nsuzuguraye, simbagira n'inama, basi mujye munambara neza. Reba ukuntu usa, hagarara. Ubwo nsa Reba birakureba. ukuntu usa. Urebe n'umugabo wawe ukuntu asa, arasa n'inkandagira Akakomeza bitabo neza. gusuzugura inceceke, arasa nk'iki? N'inkandagira bitabo. Uriya wawe se asate? Uriya we rero, reka nkubwire, burya kuko barabivuze. Amakote ntamukwira. Ubundi reka nkubaze, wa mwana w'ukundi iyo bubyibushye, uriya mugabo wawe urarya ukamucura? Cyarabyihorere, reka tureke kuvugira ku by'uriya mugabo. Ntabwo ari wese wari uzanye ibintu by'abagabo. Byihorere wa muntu. Ubundi ikindi cya Abantu kabiri, uyu nguyu twararushe, yari ari mu twararushe. rugo, urumva kuba rero yakambara gutya ni ubushake bwiwe, ni uko yabuze imyenda se? Umva, imyenda turayifite, by the way, imyenda turayifite. Mbese Kuba yambaye buri munsi mubona ubundi mu reka rugo. mbanze nkubwire, urumva hari igihe umuntu agerageza kwiyibutsa, kwisanisha nyine mu Akiyibutsa oya hashize. Oya. Kwimenyereza Kwisanisha ubuzima bwose. ubuzima nyine wenda bwa rubanda Tukumva uko babayeho, rugufiya. tukumva n'ukuntu babayeho. Urumva ukavuga ati reka, naho ubundi yongeye ngo imyenda turayibuze. Urumva amavarisi aruzuye, akariderobe, umva. Biruzuye. Ariko reka nkubaze, uratekereza ko twakwishyura amezi ibihumbi naka amezi 10 y'200,000, umuntu akabura ipantaro y'ibihumbi cumi na bingahe? Nenda nanjye nzareba ubutaha, ningaruka nzareba ko ntazasanga ameze uku nguku. Ntabwo uzongera kwirirwa ugaruka, amafaranga tuzakoherereza, tuzajya tuyakuzanira mu rugo. Okay, ubwo Ahubwo nanjye avuga nibaye ubwo reka byiza. nizere Bibaye yuko byiza ntiwazongera kungarukira ahangaha Aha, rwose. iyo umuntu yahikiye aba ari iwe, aba ari iwe. Nubwo nari Reka ngusabe ikintu rwose, muka landlord. Urabizi neza yuko umuntu yaba mu nzu yinjiza umuntu ashaka. Tubabarire. Mbese nigeze mbabuza Twishyura ku kwinjiza uwo itariki mushaka? 10, si ku itariki 10? Yego. Siwo twakwishyuye? Oya, ntabwo mwanyishyuye. Jya umpamagara kuri telefone umbaze. Naguhamagara se mubaza icyo wowe ubiyobewe? Oya. Amezi Twebwe 10, amezi twamuhaga 10. amafaranga ku itariki. Ariko ubundi njye sinibaza Ese, ikintu itariki- cyabaye. Ntabwo mube muretse, muhore muhore. Sinibaza ikintu cyabaye cyatumye ari njye wazaga gufata amafaranga, cyangwa mukampamagara mukayanyoherereza ngo muhange. Twakwishyuye. Reka ari kumva, reka Chérie, reka twamwishyuye. reka, ariko uyu mugore maze Twamwishyuye. muganira ntibibaje ngo ikintu. Sinibaza ikintu cyatumye mugira ubundi, ikintu cyatumye muhereza umugabo amafaranga mudasanzwe muyamuha ni igice ubundi. Nyamara ibyanyu ndaza kubimenya, ibyanyu ndaza kubimenya. He, reka mbihorere. Mva nawe ntwara gakeya. Muragiye? Sawa, turi kumwe. Nuko urakoze, amafaranga yawe urayatwaye. Ugiye wakomeza kumwoshora. Wavugana na mugore mukavugana, iherezo rikabiriye k'abagore. Basi nkamutumye umujinya atumye nirira inyama. Muravuga gusa, byari kurangira. Uko bayiranye mukarando numvaga mana yanjye umujinya nayo. Akoshe, tujye tuvugisha ukuri. Wenda birumvikana, wa mugore we aratwishyuje nabi, ariko urabizi neza nyine amafaranga n'ibikoresho byo tubifite, tugomba kumwishyura. Kije mu gihe kiba, ariko nanone inyama zanjye. Twari dufite 18,000, sigo niyo na 17 nari nsigaranye, tumara 15, badugasaba 5, nsiganye icyarindwi na senkani, icyarindwi na 50 dufite. Oya we, ubu se we, Yesu we, none we. Ariko wa mugore we, narabivuze iki? Ariko nareba umuntu yakwihaza. Ariko nabivuze mugore. Nyamara n'iriya kawunga umuntu yayifungura. Njye ntabwo nakwemera agasuzuguro kuri uriya mugore, tujya gufata akawunga n'umuceri. Twabigenza. Uramutse. Cyarindwi se kirahagije? Ni amakara, nta kintu. Erega mugore w'induru yawe ntabwo igisiga ubusa. Wakomeje utongana ngo data, ngo data, data, dore bavuze ko abagore mutera umwaka. Gusa mugani we, mugani ko unanyibukije ubu, iyo uza kuba waraguze data za desa, ubu ngubu byari kuba bitari kuvamo. Ujye unyumvira, ubu se 2800 gushyira ku 2800 gushyira ku cyarindwi? Cyarindwi abaye angahe? Nimba hari izo, nimba uzi gusoma, nimba uzi no Madamu barawimvuna mu mutwe pe, ibibazo Ubu mfite ngubu biraho. waba wenda bavuyemo n'imvange. Yesu we, ese ndabwirwa, reka reka. Erega bavuze ko abagore mutera umwaka. None se Ndabihakana. umva se, ese nakundi umuntu wahamagaye wa Umuki umuki. Wa mukobwa. Wa mukobwa wajya wangarukira ngo muhamagare, Bavuga ngo ariko ngo ibintu byose ngo uzajya ubimuberamo. Ubu se yatayaduha, iziya ntebe ziba zishyuwe iki na biriya Nta bitanu? mugore se iyo atumva tubivuga ubundi ku cyo undi uriya mukobwa wo kuri botike namuhamagariye iki koko? Yewe. Ikigaragara cyo iyo atumva tubivuga ntabwo baje kwishyuza, kuko bagize ko tuyafite. Ariko se hewe wenda Wumvishe birumvikana. atavuze ngo yari ari kumviriza. Twiyemeraga ku mukobwa umuceri we. Uriya mukobwa none aranseka, none uriya mukobwa noneho unegura kubi. Yewe gasa. None se sha muhamagara, nimba arebe ukuntu wamuhamagara ni ukura. Umva, umva, hagarara, garuka hano, garuka hano. Uvuye he? Urimo urajya he? Hari umuntu waruhamye iwanjye yari atumaye. Okay, ibyo reka tubyihorere, nta nubwo ni ngombwa ko myinjiramo cyane. None ndashaka kukubaza, kare ko nakubonanye n'umugabo wanjye, mwapangaga ibiki? Ariko njye nta kintu napangaga n'umugabo wawe, nuko yanyakaga amafaranga gusa. Ariko ubu ngubu aya mafaranga ejo bundi kwa Ceburane bamushyuye, ko nabonye muri n'inshuti, ubu niba barayaguhaye, ntabwo ubu ngubu yaba yayakuzaniye akayaguhereza, mukaba mwabigiyeho inama, akagenda akajya kwa Cabiranya akajya kwigayo imigambi, ubundi nawe mugahura akayaguhereza. Nyine ndabizi ko agize ibyago, butike we yarahiye, ariko se nanone bisobanuye ko uhagarara n'umugabo amasaha? Ntabwo se umugabo nimba uza kurahira y'umugabo muhagararana amasaha angana kuriya, mwavugaga ibiki, mwapangaga ibiki? Agatsinda ntikinavuga. Ubu rero bigena nahereye mvuga ucecetse uri kunyumva gusa, ko mwagiye mureka n'agasuzuguro. Wasoje nagenda. Ngo iki? Wasoje nagenda. Ariko umva nkubwire, reka nkubwire, nyamara ibintu muba muri gukora ndaza kuza kubimenya, ndaza kumenya ikintu cyihishe inyuma yawe nirambuza kurahira yanjye y'umugabo. Reka nkubwire rero, wowe nirambuza kurahira y'umugabo ndaza kumenya ibyanyu. Kandi ikindi. Ibi bintu ngenda bihaze byo guhora njya kwishyuza umuntu ngasanga ngo yamwishyuje, najya kureba umuntu ugasanga yamurebye. Uyu mugabo ndamuhaza aho bigereye ubu ngubu. Ngenda ndashaka n'ukuntu namwirukana, njye ntabwo nakomeza kubana nawe. Icya mbere kimwe, iyi mitungo yose ni iyanjye. Yaje asanga imitungo, ubundi bukarakana, ubundi bukambiroza ibirozi bingana iki? Noneho wasoza nagenda. Ariko se Mana yanjye, ako kuki abantu bose basigaye bansuzugura? Kandi nimbuza kurahira y'umugabo isigaye insuzuguza abantu. Ngiye kwa Cabiranya baransuzuguye, dore nawe. Ariko ibi bintu ubu ibibazo byawe byose. Wabyihorera wa muntu, ko ubu ngubu ibibazo bigiye kuzanyica. Irambuza kurahira, noneho ndayihaze aho bigereye ubu ngubu, ndayihaze. Dore ingeze ahandi nda no kuyiba, nta kintu na kimwe kimwanditseho cyanjye, imitungo ni iyanjye. Ubu ngubu aho bigereye ubu ngubu, aho kugira ngo ngire ibintu byinshi mbiriremo, yagenda nkibana, nkamenya ngo ubuzima bwanjye ndi kubumenya njyenyine. Ubwo noneho wasoza nagenda. Ariko Mana yanjye, ubu koko abantu bose ni ibingibi bari kunkora, kandi nirambuze kurahira ibitera. Si ibi bintu koko, ubu ngubu nzabigenza nte koko? Abantu bose bari kunca amazi. Si ubu nitwara nabi ko nta muntu ntuka, nta muntu umbwira nabi? Ubundi kubera iki abantu bose basigaye banca amazi? Ni ukubera iki? Ariko Mana, yewe, noneho ndabihaze, ndabihaze, uyu mugabo ndamuhaze. Mana ishobora byose, ndabihaze pe. Reka noneho, umva wa mugabo we, noneho twumve uyu munsi nubwo ndi kukubwira tutari kumwe, ariko nizere yuko aho uri kunyumva, uyu munsi ntabwo uri buyiraremo, ni njye nawe uyu munsi.